Uyu ni umwanya wo kumenya ibiri kuvugwa ku isi yose. Kurikira unamenye ibiri kuvugwa ku isi yose ukurikira Amakuru Now TV. Jya mwishakiro rya YouTube channel yawe wandikemo Amakuru Now TV, hanyuma ukoreho subscribe ujye umenya amakuru agezweho kandi ku gihe. Amakuru Now TV, we are here to give you update. Amakuru Now TV, we are to give you update. Kunje kwasuza kuze tukujya ku mugihe YouTube kanezera komeze neza cyane iyo bayita Amakuru Now TV. Je nitwa ufite na Silva nk'isanzwe, tugenda tugaruka ku makuru agezwaho kano kanya. Reka nizere ko meze neza cyane abantu mudukurikira muri hirya no hino, yaba mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda, mukomeze mugire ibihe byiza. Uyu mwanya rero tugiye kubagezaho amakuru agezweho kano kanya. Nizera ko rero ukomeje kugira ibihe byiza. Niba uri mushyashya wike kuza gukora subscribe kuri no channel kugira ngo ujye ubasha kumenya amakuru yose tuba twabateguriye. Hanyuma rero niba uhasanzwe ukore like na share na comment. Reka mfate umwanya nshimire buri muntu wese ukomeje gukora subscribe kuri no channel, aho rero ikomeje kuba yazamuka nkuko muba mubyifuza, natwe tubyifuza kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kuba byagera kure. Amakuru yacu arashingira ku nkuru z'ingenzi, aho rero tugiye kuba twabagezaho amakuru agiye atandukanye. Muri izi nkuru rero muri gahunda y'amakuru turaza kwibanda kuri zino nkuru z'ingenzi. Turaza kuba twababwira ko umugabo yishe umwana we kubera ibiryo cyangwa se amuhoye ibiryo. Wowe uze kuza kuba wakurikira ano makuru paka arangiye kugira ngo ubashe kuba wamenya byinshi bigiye bitandukanye. Turaza kuba twababwira ko RIB yafunze abantu 4 bakekwaho kunyereza miliyoni 226. Aha rero turaza kuba twabigarukaho mu buryo burambuye. Wowe nuze kuba wajya kure. Ku munsi w'ejo ku itariki 7 nibwo hamenyekanye urupfu rw'uwo bita KARASIRA. Akaba rero yitwa KARASIRA, wamenyekanye nka Profeseri Niga. Aho rero urupfu rwe rwamenyekanye nyuma yaho yari yamaze gusezererwa cyangwa se gufungurwa mu igororero ry'Imageragere. Aho rero hari abanyamakuru bari bamutegereje, ariko biza kurangira ku masaha ya nijoro y'isaa 6 z'ijoro. Ubwo n'umunsi w'ejo twavuyeho kuko yari kuba yafungurwa kuwa kabiri, kuba yafungurwa nako kuwa gatatu. Ego, hanyuma ku munsi w'ejo kuwa kane nibwo hamenyekanye inkuru y'uko yitabye Imana. Turaza kuba twabigarukaho mu buryo burambuye. Wowe nuze kuba wajya kure, icyo usabwa no gukora subscribe cyangwa se gukora subscribe kuri no channel ya Amakuru Now TV kugira ngo ubashe kuba wamenya byinshi tuba tuguhishe muri ano makuru. Ikindi nuko niba uhasanzwe wowe uke gukora like na share na comment kugira ngo bino biganiro byacu bike bibasha kugira kure. Reka nguhe ikaze kandi nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza. Muri kino kiganiro turi kumwe na Silva ufite, akaba ari company icuruza ibikoresho by'ikoranabuhanga cyane cyane computer ndetse n'amatelefone agezweho. Na kandi mu gihe ufite yapfuye nawe bagufasha kuyikora, yaba computer cyangwa se telefone. Nimero yabo ni 0781103070. Bakaba bakorera ku Ruyaga, ubwo ni Igicumbi ndetse ni Kigali hafi no kwa Makuza. Ubwo rero iyo niyo nimero wabahamagaraho. Silva ufite baturufatira ni technology. Reka amakuru yacu zite tuyahera kuri no nkuru ya RIB. Tugiye kuba twababwira mu buryo burambuye kuri zino nkuru mvuze mu ncamake. Inkuru rero tuyihere hano mu karere ka Karongi, aho rero RIB yafunze abantu 4 bakekwaho kunyereza miliyoni 226.
226 y'amafaranga y'ishuri mu karere ka Karongi. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi wahoze ari umuyobozi w'ishuri ry'imyuga rya Rubengera ya kabiri TTC School yo mu karere ka Karongi n'abahoze ari abashoramari babyo babiri n'uwasinyaga kuri sheke z'ishuri bakekwaho ibyaha birimo kunyereza umutungo ufitiye akamaro rubanda. Bane bafunzwe barimo Mukeshimana Marcel wahoze ari umuyobozi w'ishuri, bose bakurikiranwaho ibyaha byo kunyereza umutungo ufitiye rubanda akamaro, kuwukoresha icyo utagenewe no gukoresha ububasha bahabwa n'itegeko mu nyungu zabo bwite. Itangazo rya RIB riti iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko hari amafaranga angana na miliyoni 226 n'ibihumbi 790 n'amafaranga 877 yanyerejwe. Abakekwaho ubu bafungiwe kuri sitasiyo ya Bwishyura mu gihe dosiye yabo iri gutunganwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. RIB yaburiye abashinzwe gucunga no gukoresha umutungo wa leta ko bagomba kubahiriza amategeko abigenga kuko kunyuranya nayo bigira ingaruka ku muturage no ku iterambere ry'igihugu, kandi ibyo bikaba bihanwa cyangwa se bikaba bihanishwa itegeko. Reka tuhite tuvuye mu karere ka Karongi, reka tuhite tugaruka kuri no nkuru yabaye akasamutwe ku mbuga nkoranyambaga, aho rero uwo bita KARASIRA ku munsi w'ejo aribwo hamenyekanye inkuru y'uko yitabye Imana. Ibinyamakuru bigiye bitandukanye harimo BBC Gahuza, harimo Igihe, ibinyamakuru byose bigiye bitandukanye yaba ibikorera mu Rwanda n'ibikorera hanze byagiye bigaruka kuri ino nkuru y'akababaro. Yaje nyuma yaho urwego rw'igihugu rushinzwe igorora ari rwo bita RCS rushyize hanze itangazo. Urwego rw'igihugu rushinzwe igorora rwashyize hanze ruravuga ati itangazo ryo kubika Kigali ku itariki 7 Gicurasi 2026. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS rurabikira umuryango wa Aimable uzaramba KARASIRA ko yitabye Imana mu bitaro bya Nyarugenge. Yajyanwe kuri bino bitaro nyuma yo gufatwa anywa ingano irengeje igipimo cy'imiti ye y'uburwayi asanganwe cyagenwe na muganga. RCS itegereje raporo y'abaganga ku cyateye urupfu. Amakuru irino tangazo rikimara gusohoka nibwo rero ibinyamakuru byagiye byandika ku rupfu rwa KARASIRA uzaramba Aimable wamenyekanye ku izina rya Professor Niga. Hanyuma rero KARASIRA amakuru dufite nuko umunsi wari ugenwe w'uko agomba kuva Mageragere byari kuwa gatatu nibwo habaye isura ridasanzwe rusange hariya kuri gereza. Hanyuma gusa KARASIRA nk'ibisanzwe urumva iyo umuntu afunguwe afite aho ahure n'itangazamakuru ntago haburayo abanyamakuru bari bamutegereje ndetse n'uwamuburaniraga urukiko yagiye kumufata gusa yinjira muri gereza mu kanya arongera arasohoka. Abanyamakuru bakurikira imodoka ye barebye babona ntawurimo, ariko baza kumenya ko KARASIRA yajyanwe kwa muganga igitaraganya nyuma yo kunywa imiti irengeje doze yari yarandikiwe na muganga, dore ko hari imiti yafataga ari muri gereza ya Mageragere. Biza rero kumenyekana ku masaha y'isaa sita z'ijoro ko yitabye Imana, ariko urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCS ruza kubyemeza mu masaha ya saa moya n'iminota ubwo bashyize rino tangazo kuri Twitter yabo.
bavuga ko yitabye Imana nyuma yo kujyanwa muri kilinike yari iri muri Mageragere, biranga bahita bamutransifa bamwohereza ku bitaro byisumbuye ari naho yaje kugwa. Rero abanyamakuru urumva bari baje kugira byinshi bamubaza kuri gereza, kubera ko bari bamaze kumenya ko azafungurwa kuwa gatatu, birangira batamubonye. Tuvuye kuri iriya nkuru ya Karasira Uzaramba Aimable, reka tuhite twigira kuri ino nkuru. Ni inkuru y'aho Uganda umugore afunzwe azira kugaburira umwana we inshinge 46. Umugore w'imyaka 45 wo muri Uganda bamwita Juliette Tushabowemwe yafunzwe nyuma yo kuhatiriza umwana w'imyaka 8 abereye mukase kumira inshinge 46 zifashishwaga mu kudoda. Uyu mugore yafunzwe ku itariki ya 1 Gicurasi 2026 nyuma y'uko ibitaro bibonye inshinge mu nda y'uyu mwana. Mbere yo kujyanwa ku bitaro, uyu mwana yamaze igihe ataka mu nda. Nyirasenge witwa Birungi Onise niwe wafashe icyemezo cyo kumujyana cyangwa kumushyira abaganga ngo bamusuzume. Nyuma rero yo kumucisha mu byuma birimo na X-ray na CT scanner bikabona inshinge, izi nshinge byahise bimwohereza ku bitaro bikuru bya Mbarara. Abaganga bo mu bitaro bikuru bya Mbarara nibo babaze uyu mwana bamukuramo inshinge 46. Bivugwa ko rero Tushabowemwe yahaye uwo mwana izo nshinge mu gihe cy'ibyumweru 2, aho yazizingiraga mu mpapuro akamutegeka kuzirya, akamuha n'igikoma cyo kumanura izo nshinge. Se w'umwana amwita Twino Mugisha Simoni cyangwa Simeo yabwiye polisi ko icyo umugore yapfaga n'uwo mwana ari uko uwo mwana yavuganaga na nyina mukase atabishaka. Ngayo nguko. Tukiri mu gihugu cya Uganda, umugabo yishe umwana we kubera ibiryo. Umugabo wo muri Uganda mu gace ka Mugete abamwita Zarimoni Bwambale yishe umwana we ubwo yatonganaga n'umugore we bapfa ibiryo. Uyu mugabo rero yishe umwana ku itariki 4 Gicurasi 2026 nyuma yo gutaha mu gicuku agasanga iwe batetse ibishyimbo n'umutsima w'amasaka karakara, agatangira gutongana. Umugore amubwira ko ashaka ibindi biryo bitari ibyo batetse, ubwo ni umutsima n'ibishyimbo, umutsima w'amasaka. Umuyobozi w'ako gace ka Mugete bamwita Robert Bwambale yasobanuye ko ariho imvururu zaturutse, batangira kurwana. Umugore aheka umwana agira ngo ave muri urwo rugo. Nyuma yaho nibwo rero umugabo yafashe umuhini agira ngo awukubite umugore we, ufata wa mwana yari ahetse ahita apfa. Uyu mugabo rero yahise ahunga, ariko abaturage baramushakisha bamushyikiriza inzego za polisi, ajyanwa gufungwa. Polisi igaragaza ko nyuma abaturage baje kugaruka gutera kuri sitasiyo ya polisi yari afungiyeho basaba ko bajya kumwihanira. Byatumye yimurwa ajyanwa ku yindi sitasiyo ya polisi ya Kisinga. Abaturage basanzwe baturanye n'uyu mugabo bagaragaje ko uyu muryango usanzwe urangwamo amakimbirane, ndetse uyu mugore akunze guhunga nijoro bitewe n'uko umugabo we akunze gutaha afite amahane, cyane cyane iyo atashye atinze, nk'uko byavuzwe na Virginia Mbambu uturanye nabo. Polisi yo muri Uganda yongeye kwibutsa ko ihohoterwa buri gihe rigira ingaruka zitari nziza, bityo abantu bakwiye kuzigendera kure cyangwa se bakwiye kubyirinda uhohotera. Ngayo nguko amakuru yacu rero tugiye kuba twayasoreza kuri no nkuru, aho rero amakuru aheruka ku ntambara ya Irani ya Israel na Ukraine. Amakuru rero yo guhagarika intambara ya Irani burundu ashobora kuba
yahananura ibiciro bya peteroli byari bimaze iminsi birimo birazamuka. Ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byahananutse bitewe n'amakuru y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran bigiye kugirana amasezerano yo guhagarika intambara yari imaze amezi 2 arenga. Aho rero akagunguru k'ibikomoka kuri peteroli bidatunganyije kageze kuri ku madolari 97, aho kari kavuye ku madolari 108. Aho rero n'ibiciro byakomeje guhindagurika muri iyi minsi intambara itakirimbanyije. Ni ukuvuga ngo intambara ya Amerika na Israel bikimara aho rero Amerika na Israel bakimara kugaba ibitero kuri Iran ku itariki 28 Gashyantare 2026, mu minsi mike yakurikiyeho Iran nayo yahise yihorera mu buryo butandukanye burimo no gufunga umuhora wa Hormuz unyuzwaho 20% y'ibikomoka kuri peteroli bikoreshwa ku isi hose. Nk'ubu nko ku itariki 30 Mata 2026 igiciro cya kagunguru k'ibikomoka kuri peteroli cyazamutseho 7% kigera ku madolari 126, biba ubwa mbere bibayeho kuva mu mwaka wa 2022 ubwo intambara y'Uburusiya na Ukraine yatangiraga. Rero iki giciro cyazamutseho nyuma y'igisirikare cya Amerika gitangaje ko kiganiriza Perezida Donald Trump ku ngamba nshya zishobora gufatirwa Iran yo. Rero nyuma y'aho Iran ikomeje kuba yakanga gufungura umuhora wa Hormuz, rero kuri ubu abantu bari kwibaza ati se peteroli ishobora kuzongera kuboneka? Tuno kubitega amaso. Amakuru yacu twari twabateguriye naha tuyasoreje. Reka nshimire abantu bose twatangiranye no makuru kugeza ubu ageze ku musozo. Reka nshimire abantu bose bamaze gukora subscribe. Reka mfate umwanya nshimire wowe udukurikira buri munsi ujya kuri YouTube ukareba niba twashyizeho amakuru, uretse ko gushyiraho amakuru buri munsi ari intego zacu. Reka nshimire abantu bashinzwe tekinike, abantu baba bakoze iyo bwabaga kugira ngo ijwi ndi gukoresha ribashe kubageraho rimeze neza cyane. Ubwo n'abashinzwe tekinike muri Fisto Build Entertainment. Reka nshimire abantu bashinzwe kwa uploadinga, iyo abari timu ngari aba bafite akazi kagiye gatandukanye, ariko bavuga ati Silva muri Fisto Build Entertainment, Silva agiye kuba yakora ibiganiro, bakaba bagerageza kuba babikora mu buryo bumeze neza cyane. Mukomeze mugihe ibihe byiza. Ngiye nitwaga Fisto Silva, bisanzwe tuze guhura mu masaha ari imbere, hanyuma Imana ikomeze ibahaze mu byifuzo byanyu. Twari turi kumwe na Silva, ufite, bye bye. Amakuru Now TV, we are to give you update.